Ibintu tugomba kujya tuhora tubivuga. Ariko ndagira ngo nkubwire ko tubivuga ari nka radiyo imwe, hari andi maradiyo menshi atajya abikomozaho. Ni ikibazo Urumva, gikomeye. Yaba twese twabyumvaga, buri radiyo igakora ikiganiro kuri ibyo by'inzara, ikabivuga ikurikije amakuru yabonye cyangwa ikurikije abatangabuhamya bayo, ubushakashatsi. Nk'uku tuba twaje hano tukavuga ibyo tuzi bifite ibimenyetso. None se ejo bundi kuri Radiyo Urumuri ntabwo twavugaga ikigo cy'inzererezi bafunguye mu Kinigi, biciramo abantu bakoresheje indwara babanduza? Indwara imeze nka fitusi, nka tifusi nako, babona imaze kukunegekaza, aho kugira ngo bakuvuze kandi bayifatiwe muri icyo kigo cy'inzererezi, bakakohereza hanze, ukajya gupfira hanze cyangwa ukajya kwivuza hanze ku mafaranga yawe nta nayo ufite. None se inzererezi ijya kwivuza ite warayikuye mu muhanda? Okay, abo bantu bahinduka inzererezi ni babandi bakura mu ngo zabo, ni babandi bakura mu muhanda agiye guhaha bakamugira inzererezi, babandi bakura kwa babandi bakura babana babarafinda bajya gukura mu rugo iwabo baryamye, bakabajyana mu nzererezi, bakafatirayo n'indwara bagapfa. None se hari jenoside irenze iyo ngiyo? Ahubwo Inkotanyi zo zifite gahunda zahawe n'uburenganzira bwo kwica abantu, nk'uko kera abazungu naberekaga muri ibi bitabo bagiye babica, akaba ariyo gahunda bakomeje yo kwica abirabura muri kariya karere. Bakaba barabonye abicanyi batagira umupaka, bahereye i Bugande batsemba, bakaba bageze muri Central Africa no muri Mozambique, bakaba bakora na Sudani hose barahakoze, barangije nako kuhakora, Kongo hose nakubwira, urumva? Nibyo. Ibi bya Nibyo. M23 byose bikaba biri muri iyo projet ya jenoside, ari nacyo gituma ubona Abanyekongo bahagurutse bakavuga ati: "Eee, bagiye kutumara, aka gatsiko k'Abatutsi kangana urwara gashyigikiwe na ba Kagame na ba Museveni bagiye kutumara mu gihugu cyacu kugira ngo babone uko batwara umutungo n'ibindi byose." None se ntibigaragara? Aba bazungu naberekaga igitabo cyabo La Férocité Blanche, bicaga abo bantu kubera ko basanze ku butaka bufite ubukungu, kugira ngo babone uko batwara imitungo yabo kamere, les ressources minières naturelles. Rero na Kagame yinjiyemo. Iyo ubona arega Abahutu ngo ni abajenosideri, ngo bateguye jenoside, kandi ari we winjiye mu gihugu, aza afite uwo mushinga, yinjira mu Nterahamwe, arazikoresha kugeza n'uyu munsi.